bakiriya bacu. Ntibikiri ngombwa ko wasiragira kandi ikoranabuhanga ryarabyoroheje. Ubu hano twabegereje serivisi zose za online zitangwa n'inkiko, aho dufasha abifuza kohereza ibirego mu nkiko ndetse no gukurikirana imyanzuro y'inkiko. Tubafasha kandi gukora umwanzuro w'ikirego no kuwohereza mu nkiko ukabikora utavuye aha, bikagezwa mu rukiko online. Tubafasha kujurira, kwiregura, kubona kopi z'urubanza n'ibindi. Hano tubafasha gusaba guteza kashe mpuruza ku myanzuro y'abunzi, aho tubafasha kohereza imyanzuro mu rukiko igaterwaho kashe mpuruza. Hano mu Rugwiro online kandi tubafasha kudekarara no kwishyura kopi y'urubanza ariyo kopi do jijoma, kudekarara no kwishyura dosiye ya agisida, kudekarara no kwishyura amagarama y'urubanza n'ihazabu y'urukiko. Tubafasha kudekarara no kwishyura amanda atangwa nyuma yo gutsindwa mu manza. Muhawe ikaze kandi mubwire n'abandi kwizi serivisi zabegereye hano. Ni karibu.